maze iminsi nkibaza abantu benshi ubaye werera atabihawe n'Imana n'ukuri ntabwo azabihemberwa mvuze ukuri ufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe nicyo gituma Imana izaboherereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma kugira ngo batizeye ibyo kurose bakishimira gukiranirwa bacire guhiteka Imana ishimwe cyane ibibiri bivuze sijye ubisome ese kuki mutazanye izanye ngo mudusome mbona ntungu tutuntu kugira ngo mbeze mvuge mukomeze kugenda mu mfata n'ufata reka ngende ngenze na bibiri aya cara hasi akerere n'arase ngo bero ubwenge se bwo bumanuka buva mu ijuru ngo ahubwo n'ubwisi ngo n'ubwo inyamaswa abantu ngo ndetse n'ubwo abadayimoni kuko amakimbirana ari no kuvurugana kuri ariho hari no gukora ibibi byose ngo ariko ubwenge buva mu ijuru rya mbere buraboneye we n'ubwo amahoro nubwineza bwemera kugibwa inama kuzimba baze n'imbuto nziza haleluya butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya Imana ishimwe cyane nta muntu ufashe isu kureba inyuma ukwiriye ubwami bw'Imana Imana idutabara ariko bari mu birere he nibyo nakubwiye nababwiye mwamwe abana umuntu uri mu kwiyobora kazi cyo biramureba nabonyera gahuma munwa aba abo bari bayoboye ngirire hino muhungu wanje Zaburi nshya. Ibi bintu nazanye rero ndashaka twongere tuganire cya kiganiro cyo shiri. Tuganira nibyo ariko si ibyo bikaba dushaka iki. Ibi ngibi biradufasha kubika bino bintu. Urabona ubutumwa bw'izimpamvu tubufite uyu munsi dufite Bibiliya na ko Paulo yaranditse. Bamariko bana ba Mateyo barandika ibintu. None se ubu Yesu yambwiye ngo ninandikishe. Kuko turashaka ni igitekerezo abantu bagenda bagira kuko umwuka wera abana bamwuka umva babwiye kuganira ko turaganira n'itegeko biriya bintu kuva cyagiye nyina gufashije ikintu cyo kwisengera mbaza Imana nibyemera nibyemera ko nzaza tukaganira kubera ko dufite ikibazo cy'uko abakristo abana bari kuvuka uyu munsi ahubwo ndikurizwa namo yego aba bana mu mwaka wa 2018 dutangira mu mwaka wa 2020 korali y'abanyeshuri hano haguye yaraje hano bari bujye muri bonane mu gitaramo cya bonane baza hano baje nko mu saa 9 bari abo muri bidanze baje gusoma bari abayobozi bo bari baraje hano bakajya baza konsura nari nararembye cyane icyo gihe nari nkewe yo miti yo aho nagiye ngenda hose bakajya baza konsura noneho baraza barambwira bati tukaganira bakagenda ugasubira aho kohereza abandi tukaganira bakagenda igihe kiza kugira baza kumbwira bati tugusabye kuzatuganiriza ku ijambo ry'Imana kugira ngo dutangire umwaka wa 2020 dufite umutekano dufite ikintu twatwungutse none se ntimujya mwiga hariya haruguru ati turashaka kutuganiriza gusa Imana yo mu ijuru yo kabyara yo kavugirwa n'ingoma ni nayo ibyara abantu barazira basura akakumba akagashitinya imbamo akakumba kose izi ntabe zose bayicara aha gatameza tuyakuramo bayicara hasi dutegura undi mukeka hari haruguru kwegereza ka kabati dutonda utuntu hano abantu baricara ariko buzuye gutukunga ubwo twaratangiye kuva saa 9 n'igice kugeza saa 12 saa moya babinjiye mu gitaramo saa 2 ubwo bahita bagenda bafashe n'icyo tohani kimenye imenye uzabibabaze bazabikubwira yurubibutse se navuga iki uyu ni umukecuru w'imya ubu ntanye umwaka 75 75 uraba utangiye noneho ndatangazwa no kubona amaze imyaka 3 kuva kuri 15 kwa 12 muri 2017 nari muri bomoni hano kwanda cyari birakomeje maramwe iminsi 5 mvuye yo ngeze hano birakomeza biranga banjyana ibutare ibyo ibutare biranga banjyana Kanombe naciye mu cyumi Kanombe kabiri cyo mu gatuza n'icyo mugongo bati ngo mugongo waramunzwe ese ejo uramutse uncitse nta bandi bantu bwirije naje kugira ngo noneho udatsiri umubwirize prezino mabwiriza ariko kandi dufite nabandi bana Yesu ko ndabanga mfite n'izindi ntama zitari zo muri rugo rwe n'abazavuka yaragiye yego hanyuma bongere bumve mu kicuru
amagambo kubamo kugeza ino saha hari ibintu ntajya nibagirwa ejo ndaze mbira abantu naganiza ijambo ry'Imana nimbibutsa kuntu cyaje Imana tubwiye abantu agiye kugwa abandi babagwe hejuru bajya abantu agiye kugira abantu bagiye kugwa hejuru ibyaha by'abandi yego urubyibuka uzi ko nabana bambwiye arambiye atuje cyane muza umbwire nkwereke message za bahanga umukecuru muduhe atuganirize abenshi rero bari muri America abandi bari burayi uburyo bwo kujya ngumbashyire abandi bari muri covid ntabwo bashaka ahubwo hari n'ikindi abantu barimo kwiruka mwabanamwe bato cyane mugeze muri mu gushaka gukorera imana imana n'umukozi w'umuhanga kandi ni bwenge ibi bintu by'iki gihe ahubwo ni ukubyitondera kugira ngo ejo mutazahabagurika niwe guceceka ahubwo mu iki gihe kuko ibiturimo ibi twebwe biturimo turi ubu turi imbere y'Imana ubu marayika yaje gutwara raporo yacu ntabwo ari bya bindi by'abari mu kabari cyangwa bya bindi by'abari abantu b'iki gihe basigaye bareba nk'ubu mwakwinjira agafungura televiziyo hari ubona hari hari narayibuze narayibuze nabizi kutabura televiziyo agafungura televiziyo hariya y'abantu bakandiriye ngo bafashanye bahugurane ateshe ahane nk'umubyeyi yigisha abana nkamwe agatangira bagafungura televiziyo muri televiziyo se harimo nyunguki ngewe ndekambabwira ijambo mwabana mwe kandi rikomeye mvuze ubwa mbere nigeze kugura ijambo rikomeye nagiye ahantu barayifungura iyo televiziyo koko wa mugani narabwa ngo kubita ayo maso arebe bitagira umumaro kwishobora ni ibiki koko kandi bitwaye ibigezweho n'amajyambere birimbukanye na bene byo ni kubiteka avuga ntabwo aricyo bivuga ni kuwiteka avuga ibigezweho n'amajyambere birimbukanye na bene byo ni kubiteka avuga reka gashitingi nahezemo nabuze ahantu naba baranyimuye ntako batagize ariko reka da databuja arambwira ati nikwicumi ngucumbikiye barakujyana ngo niyimuke mva aha hantu ngo harashaje ntihashaje nibyo ariko ngo bariki ngo ntinimureke hazanguha ati turapurese hazakugweho ngo banze no kubaka urugo ngo nkunde mpave ariko sinshobora keretse data ambwira ati haguruka ugende ntibishoboka kandi wamunyuzwe ndanyuzwe nabyo yarabivuze uriya Pawulo abwira ati mutewe ngo cyakora koko wa Imana no gufatanije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi nta nicyo tuzabasha kuyivanamo ariko dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije tunyurwe nabyo kuko bifuza ko abatunzi bagwa mu mosha no mu mutego no mu irari ryinshi ry'ubupfu ryangiza rikaruha abantu mubahenebereza bikabarimbuza kuko gukunda impiya ari umuzi w'ibibi byose hari abantu umwe bazirarikiye barayoba bava mu byo kwizera bihandisha imibabaro myinshi ngo ariko wehoho muntu w'imana ujye uhunga ibyo ku murongo wa cumi na rimwe ahubwo ukurikiza gukiranuka kubaha imana kwizera urukundo kwihangana n'ubugwaneza ngo ujye urwana intambara nziza yo kwizera usengere ubugingo buhoraho guhamagariwe ukabwatura kwatura kwiza imbere y'abantu bose imana ishimye cyane kugeza ku murongo wa cumi na kabiri niho tugejeje twatangiriye kuri gatandatu hejuru kuri gatatu Timoteyo urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo ibice bitandatu ku murongo wa gatatu hejuru haravuga ngo umutwe w'ijambo uvuga ngo imbuzi n'inama zitari zimwe tumva ko umutwe w'ijambo uvuga ku murongo wa gatatu bakavuga ngo nihagira uwigisha ukundi ntiyemera amagambo mazima w'umwami wacu Yesu Kristo n'ibyigisho bihura no kubaha Imana aba yikakarije kwihimbaza ari nta cyasi ahubwo ashishikazwa no kubaza ibibazo akagira intambara z'amagambo zivamo ishyari n'intonganya n'ibitutsi no gukeka ibibi n'impaka z'abantu bononekaye ubwenge haleluya bakamye mu kuri bibwira yuko kubaha Imana ari inzira yo kubona indama aho niho twaduhereye warumvise ariko uruzi ndi mu kubisoma si ko byanditse mu abantu b'Imana we uyu mukecuru w'imyaka 75 ntangiye mbwira ukuntu yamenya ayo magambo nyine nicyo nshaka kumenya ni gute nari nzi ko warwaye umaze igihe kinini urwaye wenda waba warabyibagiwe ariko se mukecuru yarwaye iki yarwaye umugongo narwaye umugongo nari do ubu napimaga nturamukonga nuko aha muri 2018 na 2019 napimaga ibiro 94 ubyubishye cyane narabyi mbyibuha narabyimbaganya ahantu hose n'ubutwi n'umutwe
anhos ari kuweteka ubuntu hambere habapshize ku munzu ari kwanda cyariho ikabwaye mbona afite 80 ariko ni hambere niho mu kwezi kwa 10 kwa mbere ubu ngomba kuba mfite na 70 na konanye maze kuye narwaye ikintu kitwa umugongo bishamiki bitana amatakora 5 habwo navaga mu buringo ngera ngo byatewe ne cyane cyangwa ni indwara gusaza yanjeho nyine uko sinzi uko byaje nuko ese ariko rero umugongo haramunzwe none ahubwo hari n'ibindi ntabaniriwe mvuga nibyo n'abazimu bafuhera n'ibiki byose bigatikirana ariko iteka ariko ngoma kandi yaranesheje ni gute uvuga bibiriya nk'uwo yimize kuko urabikurikirana nta kintu usize nyikurikirana se nabisoma nkabishobora ngaho bisubiremo numve dore uri na muto waranize ntabwo nabishobora none se byaje nange sandabizi kongeranya ko muvuga indimi zanyu se nge narayibwiye ngo uko abandi kumbwira ngo nimvuge ibi nimvuge kwa abandi wabaye kuvuga indimi je wamaye iki ngaho ntabyo nashobora kuvuga ko nta ndimi wamaye yarambwe ngo ubuntu bwanjye buraguhagije eh washakaga kuvuga mu ndimi z'umwuka wera nari nzi ko ari ko ngombwe ngo umuntu ari bivuge nyine ariko Imana itanga uko ishaka itanga uko ishaka umuntu wese mu uko ishaka yego ikagenera buri wese uko ishaka kumuha ya bibiliya ikera uracyafite imwe wahunganye mu ntambara irahari hari ya nyitayizana n'ubu uracyayisoma kose cya etoma ntayizanye igifuniko cy'inyuma cyarabandutse yego irashaje ariko ntabwo nayireka hari umuntu waje hananira bibiliya aje kusura mbasomeye ijambo ry'Imana ntaho arambwira ngo nibahe bibiliya ngo nimutize bibiliya n'abasomemo ndamubwira nti bibiliya yanjye nayo kwicyaga ubwo ari kwica abantu wowe uje hano uhunze nde utazanye yawe maze noneho arambwira ati ntabwo nayizanye mbabare ntize ntiyo yasinga utiza iyi yanjye nayizanye bari kwica abantu wowe rero nta muntu n'indirimbo yanjye ibintu n'iki kintu nazanye bibiri wowe nta muntu ukwirukanye wagomba kuzana yawe nawe afite telefone mu ntoki ndamubwira nti ariko se ubundi busanzwe bagusengera ko baye guhaye bibiliya baguhaye telefone yari pasiteri telefone urayikoresha ko tugomba kuzikoresha nanjye ndazifite ariko noneho telefone mu mwanya wayo bibiliya mu mwanya wayo ariko rero basigaye haraje bibiliya zo muri telefone izo muri telefone nazo ni nzaduka ni ibintu by'inzaduka ntabwo zikora neza zakora neza uri kumva icyo dushaka kuvuga iby'umwuka n'iby'umubiri birahabanye ntumva ko washyize muri telefone wase bibiliya ijambo ry'imana rijya mu ikoranabuhanga nawe ibibazo urimo urasoma bibiliya umuntu akaguhamagara bibiliya umuntu asoma bibiliya muri bibiliya nyine telefone ukareba ibya telefone muri telefone ntabwo bibiliya ijya muri mu ikoranabuhanga bishatse kuvuga ko abantu bazikoresha dukwiriye kuvuga ubwo se ko umuntu bamusengeye bamuha bakamuhereza bibiliya kuki batamuhaye telefone bamuhaye telefone se telefone tugomba kuzikoresha ntabwo ari icyaha kuzikoresha ariko noneho tugomba kuzikoresha mu mwanya wazo na bibiliya tukayikoresha mu mwanya kuko ariyo jambo ry'Imana akurya munsi wari kumugirira imbabazi byibura kayo mutiza ukanamuha narayimuhaye ariko nyuma namubwiye narayimuhaye ariko namubwira ntumenye kuko ari amakosa nabyo ubusuje kumusengera ati ubusura nsengera ufite iki nk'iyo telefone yawe niho usoma narabimubwiye ntabwo yari wenyine bari nka batanu bose badafite bibiliya havamo umwe arababwira tofiri arababwa ati ntabwo nababwiye ko nawe ujya kwa mukecuru atajyanye bibiliya bose wabibabwiye wowe ufite iyiha bose bari kimwe none natwe twaje ntayo dufite ntayo mufite ariko njye ndabifite nuko nayibagira hariya mu modoka nawe nicyo kimwe wayisiga ngo nzi iki gituma uyisize mu modoka abakobwa ntuzi ko bari icumi bategereje umukwe bose aho twageze si naho twari guhera yego uko nyine bigiye biza uko nguko ariko ntacyo umwuka ari kutuyobora ariko noneho ba bakobwa bari icumi kandi bose bari bafite amatara kandi bose baracanye sibyo yego turi kugendana neza bari bafite amatara bose kandi baracanye bose baracana biratinda mukwatinda kuza
amatara arazima barasinzira. Bamaze gusinzira rero bararyamye barasinzira rero. Kandi bose kwa ari 10. Ari bose. Kandi umva ngo mu gicuku. Siko bibiri tubwira. Mu gicuku induru ziravuga bati mukwaraje. Bari batura rero bose. Babanyabwenge bari bafite amavuta bade cyahantu. Ukuntu. Abandi nabo indangare baracanye arazima arashira. Ntacyo bibiseho na gito. Uti nayishyize mu modoka. Umukwabuje nawe wa. Naho bivuye. Noneho babakobwa b'abanyabwenge bafata amavuta yabo bashyira mu matara baracana. Babandi nabo bacanye byanga kwaka. Byanze kwaka. Ati ni mutuye natwe dushyire mu matara yacu natwe byacu birazima. Abakobwa barabwira ati ya ntabwo yadukwira twese. Nimujye mu bahanjuzi mujye kugura yanyu namwe. Bariyora bajya kugura amatara amavuta. Bamaze kushingura ibirenge aho umukwe arinjira. Abacanye bamutegereje yinjira amaze kwinjira arakinga. Si we wakinze ko bibiri tubwira. Banyina mama wangira nabo ngo baze barakomanga. N'amatara yaka bavuye kuyakura amavuta. Ati sinzi mbazi sinigeze kubamenya. Abo yamenye nabo yasanze bacanye yasanze aho arakinga. Abari basohotse ntaziranye nabo. Tiyanaha basanze ngo basohoke abona. Yasanze bagiye baje iwe yinjiye abo yasanze aho nibobi. Abo hanze nabo hanze. Kandi igihe yajyaga yari ari kubwira abantu ijambo ry'Imana. Ngo nyina na bene se ubwo ni bene se bene Yosefu baraje ngo baravuga bati mutubwire turamushaka. Abo bari kumwe umwe muri baramubwira ati nyoko na bene so bari hanze baragushaka ngo muvugane. Ngo arababaza ati mama ninde bene data ni ngo abararanganya mwamaso abari bicaye impande z'abamugose siko bibiri ivuga abari bicaye impande z'abamugose ngo arababwira ati dore ni ukuvuga ko abatunze ukuboko arabwira ati dore umuntu wese uko ibyo data wo mu ijoro ashaka niwe mwene data niwe mushiki wanjye niwe mama Imana ishimwe cyane. Ntabwo yavuze ko ari bamwe bari hanze kandi mu by'ukuri aje ari nyina na bene se mu maraso mu mubiri nyine. Ariko noneho abari kumwe nawe bari kumva ijambo ry'Imana ati dore umuntu wese uko ibyo data wo mu ijoro ashaka niwe mwene data niwe mushiki wanjye niwe mama Imana nishi. Ubu ngubu ndimo rakomura aho nimwe basaza bagi turi batoya gutya cyangwa umubyeyi wacu mu buryo bw'umwuka ubu muri basaza banjye nange ndi umubyeyi wanyu ariko noneho ndi mushiki wanyu muri basaza banjye muri buryo bw'umwuka. Imana cyakubwira ko imbere ikomeza Imana cyakubwira ngo jisho ukomeze ushaje nubira bivuga. None se yakubwira ngo nujishe ikari ikaba ikikurinze ntukijishe nyine cisha ukomeze he kujisha ukomeze ibiri cyakuzana n'abandi bantu. None se ko ntaho ndi kujya n'ubundi nazo nituje ubu se bwaruzi ko muza aha kimanire urese ko mwabiteguye nk'umuntu ariko ubu n'ubushake bwayo cyane cyane nasenze isengesho rivuga gutyo ngo mana yo mu ijoro niba abo bana niba abo abashitsi uri bunyuherereze ari abo kuguhesha icyubahiro nanjye bikampesha umugisha uca inzira bazi ariko niba atari abo kuguhesha icyubahiro nanjye simbona umugisha ukinge ntibaza iyo nsengeye gutyo kandi ikintu ni uko nyine bigenda iyo ari ikidahesha Imana icyubahiro ntabwo birwa baza iyo ari igihesha Imana icyubahiro baraza bamutwaje mu mugambi w'Imana ubu yabyemeye yabyemeye ariko noneho kiriya kintu nicyo ntari kwemera ariko kiriya kintu rero buriya nacyo kirasengeye urugiye mu mwuka wasanga gisengeye erega be iki gihe bafite imyumvire yabo nange rero mfite imyumvire y'ahantu ngewe narerewe ku birenge by'abakuru basha bugufi batari muri vision iterambere mpamvu natwe twaje kugushaka batari mu majyambere n'ibigezweho ntegereza icyo Uwiteka avuga nokuri Imana ishimwe naho ibyo bintu by'iki gihe biguruka nta mababa yakata ariko uravuze uti utegereza icyo Uwiteka avuga hari n'ijambo rivuga ngo dore ko mwe muzi n'ijambo cyane rivuga ngo mwebwe ababyeyi bacu rivuga ngo nta kintu Uwiteka yenda gukora cyangwa azigira akore ngo atakibwiye intore zayo zitakira amanywa na nijoro intore zayo z'abahanuzi
bayita kera ku manywa n'ijoro barurisiza abantu abanyarwanda n'abanyarwanda eh z'abantu si gutanga imana inoza z'abantu none se kwa rurigabanije none ndimo ndibaza ngo ubu nta kintu imana ishobora gukora igacenceka n'ibikubwiye kandi biri mu mugambi wayo kubwa impamvu zayo bwite itari bunze gusobanura nta muntu wayitabwira ikintu kigiye kuba byose se burira bivuga irabikubwira ari abavuga ubutumwa bungu bajya bavuga imana si radio ariko rero noneho bitewe n'uko abantu ba ibintu babyayishije irari ryabo kandi satani yaravuze ati na twagiye mu magambo ntagusomeye kuri za mpapuro ati nabamaze ubwoba mbatwara ubwenge donc satani yarabaretse ntiyabica ntiyabuza gukora umurimo kandi numva mukecuru neza nti abamara ubwoba gusa Prezida ni rya jambo esho twaganiriye turi mu masengesho rivuga ngo mu kinyarwanda bavuga ngo kubaha Imana ariko iyo gufatikaje yego oya ahubwo ijambo dukoresha mu kinyarwanda bavuga ngo kubaha Imana mu byukuri ntabwo ari ryo jambo abanditsi bibiliya bakoreshaga gutinya Imana ahubwo kuko ni mu cyongereza akoresha ngo ni fear God urumva satani yabambuye ako kantu kitwa gutinya Imana yabamaze ubwoba abatwara ubwenge ndakwerekaho byanditse yego muri bwa buhabwa ujya yamayereko ya wa mugabo amuca cyituzana ya bibiliya yawe yakera ko yumva nshaka kuyibona n'ubuhanuzi buzima yego kuko busobanurwa na bibiliya yego icyo bibiliya isobanura rero ni ubuhanuzi buzima yego reka dusomere ino jambo ryanditse muri Timoteyo muri mu Batesalonike urwandiko Paul yandikiye abatesalonike ba kabiri yego ibice bibiri haradufasha kugira ngo twumve neza icyo ijambo ry'Imana ashaka kuvuga. Abatesalonike ba kabiri. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye abatesalonike. Ese uracyasoma neza? Ntabwo nasoma ariko nyiri ngo baranyigisha. Yesu. Umutwe w'ijambo uravuga ngo kugaruka kwa Yesu kuzabanzirizwa no guhishurwa k'umugome. Aho niho duhereye rero. Yego. Kugaruka kwa Yesu kuzabanzirizwa no guhishurwa k'umugome. Uragira ati turabinyiga bene data kuko kusaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamuteranizwa kwacu kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge sibyo cyangwa ngo muhagarike imitima naho mwamubitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe bihamya yuko umunsi umwami wacu maze gusohora ntihakagira umuntu washye uburyo bwose kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho kandi urya munyabugome atarahishurwa niwe mwana n'umubisha wishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose cyangwa igisengwa kugira ngo icare mu rusengero rw'Imana yerekane ko ari Imana ntimwibuka yuko nababwiye ibyo nkiri kumwe namwe kandi none muzi yuko kimubuza ari ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye kuko amayobera n'ubugome n'ubu atangiye gukora ariko ntazahishurwa keretse uyabuza akuweho nibwo wa mugome azahishurwa uwo mwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamusembesha kuboneka kukuza kwe tega amatwi ku murongo w'icyenda kuza k'uwo mugome kuri mu buryo gukora kwa Satani ufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda kuri ngo bakizwe nicyo gituma Imana izaboherereza ubushukanyi ukomeye cyane ngo bizere ibinyoma kugira ngo batizeye ibyo kuroso bakishimira gukiranirwa bacerwe iteka Imana ishimwe cyane ibibiri bivuze si cyo bisomye ese kuki mutazanye izanyu ngo mudusome mbona ntungu tutuntu mukugira ngo komeze mvuge mukomeze kugenda mufata ngene akanje ngene ngenza na bibiri ya cara hasi akirerere ariko urabizi yuko n'umwana w'ikirara yaragiye ageza aho arihana aragaruka ariko se cyo kirara kukirinda kujya kubikira yakangubwira icyo kirara uvuga waruzi kwikirara wo mwanya wacyo wikirara wowe ko bari waje waniteguye ufite kugiye ku murimo w'Imana akora none nanone uko twatuje gutega amatwi umubyeyi wacu nta kintu naye afite cyo kukubwira mama naje nitwaje nge ndaza mu gihe ntegereje icyo uwiteka Imana imbwira nkaba ntegereje nsoma bibiliya noneho mugenje kumva icyo Imana ivugira mu mubyeyi wanjye ntabwo nari kwinyizana raga wikwiye uri kuburana watsinze
None se ubwo no kuvuga ngo uvuga makuru yo kwiregura wamaze gutsirwa Nese no bangu ta babakobwa babakobwa barabishye bose bategereje umukwe barangaye Tibari ba nawe warangaye naranga ariko ubwo no mvanga ubutangiye kuya nyigenda ni gihe cyose yemera ko warangaye re Ngiye no kugura isukari ku muhanda nyigenda ni mu mwanya bwo kujya kugura isukari ariko tuba twiteguye dora ubutano ubona ko waruje akiki icyuri tuzi mu giturimo umwanya w'ijambo ry'Imana umwanya w'ijambo ry'Imana wagombaga kwibuka kugomba kwigendana wayizanye none ugeze mu nzira satana arakugurufuye aragutesha umwanya urahisiga satana nujya muri butike uzajya n'amafaranga abantu bari bafite amavuta abari bayabitsa bata abayangije kuba yarangije bakagisoka bajya kugashaka umvise baratashye bwa bukwe warangara bakuzemba ni kumushe yavuze imana baraza kundambika ibiganza sinzongera kurangara nicyo kitubwe kuko ya magambo burya romba bwire ikintu cyose ikintu cyose ikintu ni cyacyo buri mugihe ni gihe cyacyo iki kintu ni ikintu kitwa kwitonderwa cyane kandi kuko niyo nizanira ya bibiliya yanjye erega dore yacitseho kino gifu ariko niyi tuyikoresha ariko ni ukuri mwabana mwe y'amajyambere n'ibigezweho birimbo y'abantu ntabwo umuka ajya akorana n'abanyamajyambere n'ibigezweho ibi mubona bihaye ubusirimu ikintu ngo gituma abantu badakizwa ngo bagere ku musaraba ni uko bitwaye igisevire kandi iby'umwuka ntibikorana n'ibisevire iri jambo tutangirije aha hantu ntabwo ritubwiye ngo kuza k'uwo mugome uri mu buryo bwo gukora umutwe w'ijambo ruvuga ngo kuza kwake kugaruka kwa Yesu kuzabanzizwa no guhishurwa k'umugome ibi nibyo bihinduhagazemo ku muntu w'icyenda hatubwiye ngo kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani ngo gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe nicyo gituma Imana izabohereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma n'ibyo by'ibimurimo ariko si ikibazo mfite ni iki Imana data twese ko ari ukuri ijambo ry'Imana tubwira ngo mu Yohana 16:6 ngo Kristo ngo ni inzira akabukuru akaba n'ubugingo undi Kristo ubwe ni ukuri none se kuki Imana yemera kohereza ibinyoma none se ntubona ko yemera kohereza uwayo ahari gupimwa uwayo arimo gupimwa ubu ngubu ariko kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe Imana ibakayikira yo haya mahitamo ngo bakunda ukuri barabyanga nawe tusaba mwakunze ibinyoma ngo nimubitware ubwo ni nka wa mugano uvuga ngo ugira umuntu inama ngo yakwanguka mushuka nyinde nicyo gituma kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe nicyo gituma Imana izabohereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kumara igihe kinini mu itorero cyangwa mu idini ariko yirwa arya ibintu by'ibinyoma gusa ari ugukorera kuri zero kuko yanze kwemera ukuri kuko atemeye gukunda ukuri ngo akizwe Imana imushyiraho kashe kandi urumva igituma abantu kwemera ukuri ni uko kubasaba kurekura ibintu runaka kandi babyara inyungu zabo abishakira inyungu ntabwo ukuri bagushyiramo ntabwo ufata inyungu n'ukuri ngo bifatanye bikunde kandi umucyo n'umujima ntibibane ntabwo bibane ariko hari ikibazo nese ngira ndavuga se umubyeyi ahangaha nanone hari ahantu bise binyobera umuntu tukerona ko dukuze hari amajyambere dukuze dusanga ubu nyigisho mwagiye mwiga zagiye zibamara dukuze dusanga ubuntu bw'Imana bura dukuze dusanga hariho iterambere ariko se dukwiriye kwitwara gute muri iryo terambere kugira ngo ritazadukura mu gakiza cyangwa ritazatuma ubuntu bw'Imana butaba muri twe iki nta muto bivu nta muto wabiguha nta umuganga gutera urushinge rwabyo pfukama ubwire Yesu tinyobora nyereke inzira kuko niwe nzira niwe kuri niwe bugingo nta wundi uzabaza nta handi uzajya kubishakira mfukama kandi iki gihe ngo umuntu wese agire Yesu we atari wumva n'abandi cyane kuko hari igihe kizabaho utumva ko umuhanuzi ari icyo tunagihagazemo iki gihe ubu se turacyajya mu rusengero abaje bose bahari ubwo bumva ibintu twajyaga twumva tubwiwe n'umwuka ni ukwigengesera umwuka w'Imana yaracecetse ariko ndiga mbande abana bato kubakuba uzi ikintu umukecuru avuze ikikantera ubwoba pfukama usaba Yesu aza kuyobora hanyuma hari abantu bapfukama bagasaba Yesu ngo aza abayobore ariko bakajya bamwerekera ibyo abayoboramo
akarabira imbere yabo nabo bavugira icyarimwe bati araduhame ahame n'abana bacu uwo niwe muvuma umuntu wese avukana kugira ngo awukire nuko yuhagirwa amaraso ya Kristo nta bindi ariko tutuntu twanyu tuno tu mikorofone nko twasengera no mu rusengero wacu turazikoresha zina ibintu byose kandi bikoresho biva hano wabere kuwabwo ngo bisome wumve kuwaho bikorerwa byasengewe ariko nabe imitwa bikoje tutabisengeye nyamara none umuntu ura bibye imbere y'Imana urimo urasenga aka papa ibi bintu wankoreye uraza gusanga Imana yaza kukubwira yuko wakoze umurimo ukomeye cyane kandi ko babariye uza gusenga uraza kumva hari umurimo ukomeye wakoze umukecu hanyuma kwabo ubwira abantu ngo nibapfukame basabe Yesu azabayobore mu byukuri hari umuntu utabibaza ngo Yesu arakuyobora gute Yesu ni umuyobozi mwiza cyane nta muntu upfukama imbere ngo amusabe amwime ntawe umutabaza ngo abore kumutabara kandi ndakubwira ukuri nabonye imyaka maze ndwaye aha uzi ko kera nigeze kujya ndwara siba wabonye ukuntu yari yarangeze tore ndahari nta kigutwaye reba bata umugongo kuri eshatu z'ukwa cyenda 2019 mba naragiye kubagwa I Kanombe ariko sinagiye kubagwa mbazaniye ibintu nkabereka mwabihunga ibipapuro mukareba mwahunga ariko sinzishingikijeho nishingikije ku ijambo ry'Imana nishingikije kuri ko data yavuze nize kukitemeye ko bakubanga kumba ku mugongo akada ndacyariho yarambwiye ati nibakuba ku mugongo ntuzava ku iseta ati ntuzabyemere nanjye kandi nari nabyanze kubera kumva imyaka ngezemo ntabwo ariyo kubagwa umugongo nzahaguruka ngende muzabibona ugomba yese zaguhagurutse mu gihe gikwiriye kandi natagwagurutse mu gihe ki kandi hatambagurutse kanyeza kacyo urasava ntabwo nazi ubu bataha wishimye nanezerwa cyane ariko wumva ni nk'igiki gituma wumva wanezerwa no gutaha nabanejejwe nuko acyuye ujye umugirira amatsiko kandi ukuntu ahunda byonyine
kakarimba abana bajye barimba ngo ndagatama kaya se burya ntabwo ari abana asaka abana gusa natwe twese nakacu arashaka ngo kwigisha abana ni iki kintu gituma ukumbura ijuru cyane kuruta ikintu gituma ndikumbura ni ukumva Yesu wabambwe ntabonye ariko nkamubona mu buryo bw'umwuka nkorera ibintu umuntu atankorera dore nko muri kuva 94 umutware intambara niyo yamujyanye genocide nari mfite musaza wanjye umwe twaravutse turi 10 ukuntu rero twavutse nari ngiye kubibabwira nuko ibyo ndi buvuge kandi iyo mbyibagiye biragaruka mu mutima biragaruka hariya nari mpageze ndahaga haragarutse bambatishije nduruhinja kugira ngo ntazapfa ntabatije kuko bari bazi ko nange nzapfa babanje kubyara umwana wa mbere arapfa batwara inda ya kabiri umwana wa mbere yapfuye batwara umwana wa kabiri aravuka arapfa batwara inda ya gatatu ni nyina wa Bernard wa kane aravuka arapfa batwara inda ya gatanu yavuka arapfa batwara inda ya gatandatu aravuka arapfa batwara inda ya karindwi nije cyewe maze kuvuka ibyo Imana ikora rero biratangaje nkurikirwa n'uwa munani w'umuhungu avutse turakurana uwa cyenda aravuka arapfa wa cumi aravuka arapfa igihe wa karindwi ndiho na wa wundi wa munani wankurikiye bamwiciye muri stade mu Cyangugu muri iriya ntambara nyine baramukaranya inyama barazirya sinjya mbivuga mbivuga ari uko ndi guhereza Imana icyubahiro Imana niyo nkwinyarushishi muri Burende Icyangugu Kamembe wacu ni Kamembe burya aho mvuka wabukurikiraga bamwishimiye wa munani ariko nokuri baramwica barakaranga inyama barazirya turi muri stade Icyangugu ariko mu kwezi kw'icyenda kuko uwo mwaka wa 94 naho data yambwiye ati igitarama nzabana nawe sinari mpazi rero Imana irakubwira ngo uzajye igitarama igitarama nzabana nawe sinari mpazi ikora imirimo n'ibitangaza bitangaje ukuntu kugira ngo nziha igitarama wa muhungu wacu mukuru wa Niseti yari ari muri stade wa mujyana kabiri kumwica hamwe n'abandi ariko ntiyapfa nibwo yajyanaga n'abandi basore baramanuka baramanuka gutya aho stade y'Icyangugu iri rero ni hafi y'Ikivu bamanuka nijoro bo bikubita mu Kivu baroga bambuka Bukavu agenda kubona za bupfurira afata imvira yambuka Bujumbura ngo agiye mu gisirikare ahuriyo na wa mukobwa afite ari umukobwa we yari muri stage hani kabwaye abi baba babiciye Butare ise na nyina n'abana babo munani bari bamaze kubyara abandi 9 avuka ari uw'imfura yabo abana munani bamukurikiraga barabica na se na nyina barabica abantu 10 asigara wenyine ahuriwe na wa muhungu wanjye bahurira ngo muri iririma muri Bugesera baza bavuga iby'ubupfubyi ariko amaze kwambuka ageze Bukavu abantu basohoka muri stade barabatemagura we barabarasa we nasigara muri stade jewe na Murebwa Ire mama twari kumwe abatwa baramukubise ko baramufata baramukubita ngo baramwaka ngufunguzo zo gukingura ko uwo musaza wanjye biciye aho ababwira ko ifunguzo bene zo bazijyanye asuka umwe kwa amafaranga yagiraga amafaranga menshi ari umukungu mukecu w'umukungu arabaha baramurekura ansanga muri stade twari kumwe mbajyanye umuhungu we turi kumwe na mama ntiyanabimenye abimenye bitinze amaze iminsi baramwishe ubwo nari muri stade na Murebwa Ire abantu bose barasohoka ngo bagiye Bukavu ngo bamure muri stade babica njyewe sigaramo rero bakambwira ati tugende ni mama simusiga hano simushyira imbere ngo tugende simushyira mu mugongo muheke sisohora no kumusiga barabagiye babatemagurira iyo hanze agacitse kagasubira muri stade ariko ntibamukurikire kuko hari uwo Imana yarinze uwinjiragamo nagumyemo kubera mamwe na Murebwa Ire turi kumwe ntabwo bamukurikiranagamo abaponyotse ngo bagiye kuri paruwasi cyangwa ngo bakabakurikirana ariko jye ngiriraho gutyo abandi baje kuza nyuma buke ntibongeye kwica abantu baje kuza nyuma abandi ntabwo bongeye kugira icyo bakora barekeye
ariko hapfuye abantu nabandi na bibiliya urifite aho eh ya bibiliya urifite nyifite nukuri nindirimbo yange ndayifite birahari byombi naho mwana muri kumwe eh naho ngaho mwana muri kumwe turi kumwe nayo nwese nasubiye muhira nasubiye mu rugo nakundi gusubirayo nubu ngubu niyo mpagiye ndi gaso sinya mpagera Oya so gukomereka sinya nkomereka. Oya. Yesu yarandinze ntabwo ibintu nk'ibyo bijya bingera. Gituma utagera n'iki he? Daka ntabwo byemererwa. Yego. Ndamutse mageze hari ukuntu byahinduka ibindi bindi. Nanjye kandi iyo mbayo nanjye mbararagoye nk'uko abandi bose baguye. Bakajya gufungisha abantu, bakajya kubyo basahuwe, amazu yabo yashenywe, ababo bishwe, nanjye ubwo mba ndi muri ayo. Ariko ibyo ntibijya bingeraho. Yego. Yesu yarakuzanye urabizi uguhiga ubwo muratura nabwo yego butware mu gatabarana kada ibyo sinyenzamo uguhiga uguhiga umwe muraturana yaguhiga ubutware mu gatabarana ntabwo ije mu prezida yaratumije ya mbere uguhiga ubumwe muraturana kugira ngo uzare uko ari umwe nawe ukaba mu gatabarana kugira ngo uzamenye ko ari umwe nawe mu gatabarana ukajyana ku rugamba mwagera ku rugamba ukamenye ko ari uwawe cyangwa katari uwawe kandi umuntu umuntu umwana yabwiye se ati mfite inka yanjye mfite abantu babiri hari uwo nkunda hari n'unkunda nzayihende muri abo bombi ise yaramubwira ati uzayiha ugukunda ariko ukundura uramukunda ukunda akarukurenza akarukunda undi ariko uzayiha ugukunda ubwo rero abantu bajyaga bavugira n'ikibazo cyo gushaka kunda ugukunda nyine kuko ukunda akunda abantu ufite inka ni ufite inka afite inka tuzayende muri abo bombi urashaka kuyereza ugukunda cyane cyangwa azi kuyereza ugukunda cyane aye saramubwato ya yaramukishije inama nzayende muri abo bombi hise yaramubwato zayi umuntu ugukunda kuko hari ugushora gukunda umuntu akarukurenza akarukunda undi ariko ugukunda bagukunda nyine ariko zayiha ugukunda ko bajya bakunda kuvuga ngo yukunda umuntu nta kintu muha urukundo ntacyo warumaze ubwo urumva yamutahinda atwe twinjiye cyane mu bintu bye twigarukiye kubyo twatwiye hari ikibazo nari mfite rero nifuza kukubaza urabona twebwe turacyari batoya wenda umuntu arebye n'imyaka umuntu aba afite ubona ugifite amahirwe wenda yo kuyigihe kinini cyo kuyikora mu Imana yabigutije ubuzima ariko se muri iki gihe dufite tukiri mu isi nkatwe tukiri urubyiruko ubona ari ukwe dukwiye kwitwara kugira ngo dukomeze gusenga icyo Kristo yadufatiye nakubwiye ko ikintu gituma umuntu ashobora kugira ukwazi kubona uko azitwara ni uko yapfukama akasaba Kristo imbaraga n'ubwenge hariya hirya Pawulo ntuza Yakobo mu bice bitatu yavuze ijambo rikomeye umutwe w'ijambo uravuga ngo ninde muri mu munyabwenge kandi w'umuhanga ubwenge buva mu ijuru bwari bwo ni ku mutwe w'ijambo uvuga hagakurikira ijambo rivuga ngo ninde muri mu munyabwenge kandi w'umuhanga ngo niyerekanishe ingeso ze z'imirimo ye afite ubugwaneza n'ubwenge si ko muyazi ariko ubanza ufite bibiliya mu mutwe ariko niba muhorana amakimbirane mu mitima yanyu ubwenge buva mu ijuru bwari bwo ninde muri mwe munyabwenge kandi w'umuhanga ngo nerekanishe ingeso nziza imirimo ye afite ubugwaneza n'ubwenge ngo ariko niba mukorana amakimbirane akaze mu mitima yanyu mugahorana intonganya ngo nimukabyiratane ngo mubeshyere ukuri ngo bene ubwo ubwenge si bwo bumanuka buva mu ijuru ngo ahubwo n'ubw'isi ngo n'ubwo inyamaswa abantu ngo ndetse n'ubwo abadayimoni kuko amakimbirane ari no kuvurungana kuri ariho hari no gukora ibibi byose ngo ariko ubwenge buva mu ijuru rya mbere buraboneye we n'ubw'amahoro n'ubwineza bwemera kugibwa inama kuzimba abazi n'imbuto nziza haleluya butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya Imana ishimwe cyane ubonye urambura bibiliya yagira ngo urabisoma kwa magambo avuga kandi ntago ariho warambuye nyine biba binteye ubwoba ukuntu bikurikirana nta kadoma simbutse ariko se mwabana hari ijambo rimvuna mu mutima wanjye urwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya mbere mwese muzi muririmba nk'amahamba y'inka umutwe w'ijambo uvuga ngo uburyo ubwenge bw'Imana bunyuranye n'ubw'isi siko abivuga
ku murongo wa 18. Ijambo ry'umusara ku barimbuka n'ubupfu. Ariko kuri twe kwabakezwa n'imbaraga z'Imana. Kuko byanditswe ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa. Ngo mbese none umunyabwenge ari he? Umwanditsi ari he? Umunyamakuru muri iki gihe ari he? Ubwenge bw'iyi si Imana ntiyabuhinduye ubusa. Yabuhinduye ubupfu. Ngo kuko ubwo ubwenge bw'Imana byategetswe ko abisi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi. Ahubwo Imana yishimiye gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Dore abayuda basaba ibimenyetso. N'abagiriki bo bashakashaka ubwenge. Ariko twebwe tubabwirizwa Kristo wabambwe uwo ku bayuda ni ikigusha. Tube duhagarariye aho tutaruke kuri 26. Muzirikane guhamagara kwajya bene data. Yuko abuganye ko abantu bahamagawe atari benshi. Ni imfura zahamagawe atari nyinshi. N'abakomeye bahamagawe atari benshi. Ahubwo Imana yatoranije abaswa bamwise. Haleluya. Kugira ngo ikoze isoni abanyabwenge. Inyantege nke zo mu isi ntibihindurwa n'ibitariho. Imana yarabitoranije guhindura ubusa ibiriho. Kugira ngo hatagira umuntu wirata imbere y'Imana. Niyabaha kwa muri Kristo Yesu waduhindukiye ubwanjye buva ku Mana. No gukiranuka no kwezwa no gucungurwa kugira ngo nkuko byanditswe ngo wirata yiratwite k'Imana ishimwe cyane yatazaba ngo ni mu mashuri yabyize ejo atazabesha ngo nibyo yatanze ibiguzi barabimu na Simeoni n'umukani ntabwo yatanze ibiguzi ngo abubone baramubwiye bati pfana ifeza zawe impano y'Imana ndiyigurwa wabyiga mu ishuri ahagana ibyo by'Imana nahagane wabyiga muri no minsi ariko harari bega by'Imana bige urambabarire ko ngo bumenye ingo bumenye eh no bumenye ariko ntabwo bigugenge bw'Imana ariko mu minsi ishize naye byanacanze numvaga ku kantu ndibuze gukakubaza ukambaza nkamenye nabuza ndibuze gwe ariko muka Imana yakuyobora ari abantu nigeze numva bavuga ngo kuvuga mu ndimi nshya ari byo twaze tuvuga kare ngo hari ishuri babyigamo umuntu akavuga ngo kimwe nuko najyaga numva mu isi baha bavuga ngo abahanuzi nibaze bajye kwiga nta muntu wakwigisha umuhanuzi wamwigisha iki wamwigishisha iki kuko ari ibintu Imana yitangira ibimuzamo bizanywe n'Imana ntabwo Imana arinjije cyane yatumye ijya kugira ngo guhereze ibyo ujya gusobanura umuntu w'umuhanuzi by'ihanura yonyine niyo ibisobanura ibyo umwuka bisobanurwa n'umwuka mu mubiri ntabwo bisobanurwa ngo bikundi tahubyiga ubwo nizo ndimi nago umunana wo kuziga ntaho waziga Imana zitanga uko ishaka kandi zizana igihe bizishakiye igihe zishakiye nta n'umwe na bya bindi bababwira ntabwo wanategeka umuntu ngo navuge mu ndimi ngo bikundi reka da kiretse Imana yashatse kuzivugamo niba barabyirwanire bakaba basigaye babyiparikamo bakahanura Imana itahanuye bakomere ku rugamba bagiye kurwana ariko ubwo si bya bindi Imana bakomere ku rugamba barugwane ubwo Imana iraje tata ibyo Imana ni ibyo kwitonderwa sewa ni muri ruka ni muri nde ninde we mana nyibutsa we mbabarira mbabarira nyibutsira ijambo gukurikira Yesu ntibyoroshye bakiri mu nzira umuntu aramubwira ati ndagukurikira aho ujya hose Yesu aramubwira ati ingunzu zifite imyobo n'ibiguruka mu kirere bifite ibyari ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya maze abwira undi muntu ati nkurikira nawe ati databuja reka bapfu maze abwira undi ati nkurikira nawe ati databuja reka mbanze ngende mpambe data Yesu ati reka abapfuye bihambira abapfuye babo ariko wehoho genda ubwirize abantu iby'ubwami bw'Imana nuko undi muntu nawe aramubwira ati ndi bugukurikire databuja ariko mbanze nge mare nsezere ku biwanje ariko Yesu aramubwira ati nta muntu ufashe isoko kureba inyuma ukwiriye ubwami bw'Imana mane dutabare cyane abantu ni batatu yego gukurikira Yesu ntabwo byoroshye
siko mutwe jambo watubwiye ariko bakiraho akiri mu nzira umuntu aramubwira ati ndagukurikira huje hose sageze ngo kubivuga biratunanira kuvuga biroro Nyaro ntagera mu mukecuru simbanzi simfite ubuhanga nta n'umashuri nize ngo niburambe nabi nihoza mu bintu nk'ibyo ari kumva ijambo rikomeye bakiri mu nzira umuntu aramubwira ati ndagukurikira hoja hose Yesu aramubwira ati ingundu zifite imyobo nibiguruka mu kirere bifite ibyari ariko umwana w'umuntu ntafite akurambika umusayo maze abwira undi muntu ati nkurikira nawe ati data buja reka mbanze ngende mpambe data Yesu ati reka abapfuye bihambira abapfuye babo ariko weho genda ubwirize abantu ibyo bwami bw'Imana nuko undi muntu nawe aramubwira ati ndagukurikira ndi bugukurikire data buja ariko reka mbanze mare gusezera kubi wanje ariko Yesu aramubwira ati nta muntu ufashe isi kureba inyuma ukwiriye ubwami bw'Imana Imana idutabara ariko bari mu birere nibyo nakubwiye nababwiye mwamwe abana umuntu uri mu kwiyobora kazi cyo biramureba dore turi gusoma hano hano muri bibiri cyo cyenda usomye muri ruko ibice cyenda cyenda gutangira ku mwaka wa 57 tugeze kwa 62 hanyuma mukecu dukurikije uko ibi bihe byagiye bigora bikurikirana hari imvugo hari ubuhanuzi bwinshi bwagiye bubaho mu myaka myinshi itambutse itari myinshi cyane mu myaka za 2023-2024-2026 hagiye havugwa ubuhanuzi uvuga ngo ibihe biri imbere biragoye abantu bagiye kugwa abandi bagwa hejuru abuze ubwenge gira Imana yezwe yari amagambo asa gutyo ariko afi bitari kure cyane harya tubwirwa amagambo akomeye tubwirwa ngo mube maso musaba imbaraga kuko ibihe mugezemo bikomeye kandi iyo bavuze ibikomeye hari ubwo mwibwira ngo nawe imbunda n'amasasu bizahaguruka atari ko bihagukiye ni byinshi ati kandi abo bakomeye b'imbere muri mwe ngiye kubashyira ku kwa Rwanda kandi bagiye kubera abandi bose akabarore ntimurabibona ntimurabana bo guta umutsima mugani wa rya jambo ry'abantu bakuru kandi umuntu ushobora kwigira ishobora amahanga mu by'Imana yitonde ntabwo ari ibyo kwirukanka ibyo kwitonderwa nta muntu wajya gucya ku ruhimbi ari umuyobozi yitwa umuyobozi kandi yahagera akabura ikintu avuga kandi afite bibiliya pe bikamucanga banzure ko iki gihe bakina mbwiriza si ugutumira yego mbese iryo tumira ryanditse ahagana he yego ni we baharagije intama ariko zirakunaniye kuzigaburira urahamagaye Thierry cyangwa Yemena Brazil ngo baze babe bakugaburira ukagira ngo nawe kandi niba guhamagara uzajye rwango banzu uhagurutire kamanza senga Imana ikubwiye ngo genda cyangwa oya wipfa kwirukanka uramuka wiyoboye kazi kawe birakureba uri kugosorera mu kicaca uravomera mu kivu numva ngo ntumekiye utanu none se ngo babwirwa bate batumwa bate batabwiwe cyangwa se bakora bate batatumwa ntabwo batumwa umuntu ntabwo utumwe kandi ugiye kuvuga ibyo utazi icyiza cy'Imana nkundira Imana ni uko ashaka gukorana nawe irakikwigisha ikakikuzana ikakiguterekamo ariko arabajya bavuga ngo bibira nini cyane ntabwo wabura icyo ubwira abantu kugira ashakishije cyajya kubwira abantu burya ntaba yuzuye wakorera Imana ukorera leta we ntafite ubwenge yize ajya gukoresha muri leta ntafite n'ibintu na afite n'amadokima bagendana n'ibyo banditsemo ntahubwo na gahunda y'umunsi ibyo ari buze gukora noneho se wabukorera umwami akabura kubwira ibyo ukoresha niba utabifite ntabwo ari gukorera ni bwenge agomba kuguha ubwenge nawe ataguha ubwenge se wakora iki wakoresha iki muri kandare ntegura ibyo nzigisha urategura iki se gutegura ibyawe by'umubiri niba utegura ibyawe nta nicyo bizamarira abantu nuko bimeze
kumva iby'Imana ikubwiye kuvuga hanyuma akaba ari byo nawe uvuga yego uvuga ukavuga uti Imana yambwiye gukora kuno none ubu ko mwaje aha kandi ndi imbere yayo ni imbere y'amaso y'abantu ntabwo nigeze mvuga ngo reka ngo nkore ibi ngibi ngo turavuga nibi mubaye pafiri yajaga mbwira nkagira ngo ni nawe uzasa wenyine kumwe wiziraga tukiganirira mu Bibiliya yacu mu ijambo rya data sinari nzi ko nabumbwiye ubambwiye uri kwano ku ngo kuri garira umungu waje arabamwe abimbwiye gucuku ariko ntabwo narinzi ko wari sinarinzi ko zanse nukuri ndavuga ukuri uzi ko nabwiwe ku itariki ntakubwiye munsi ntakubwiye ndi mu rusengero hari kwa kabiri ngo kuri kuri muri je bari kumpagararaho kuva ku iyo tariki sindasubira mu rusengero ku wa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu tujye bugesera guhamba se wa Sylvain ku cyumweru kwa gatandatu turagera hano nka saa yine z'ijoro ndiyena ni ku bitomo cyumba cy'amasengesho ndasenga gato ni naho naryamye ndaryama ngo buke mu gitondo nzinduka saa 10 nimwe njya koga njya ku rusengero sindagira narindwaye ariko gake gake sindagira nirwa ku cyumweru siko twaje kubitahira saa 12 buri gihe abandi batashye na mama wawe na nasipera waje na gusa ariko makuru yasiperara araho spera ndumva ngo hari ngo wabona simbiza ariko hari yarari hano ku cyumweru ntabwo aza none nuko ubwo rero noneho ku cyumweru ndataha ku wa mbere bari batangaje ngo abakobwa b'Yesu ariko ngo baraterana yego uyu ni umuyobozi wa abakobwa Yesu ariko ngo twaganire cyagiye nyabisinda nuko noneho ambere twere batogere bihe byiza we ko kukimuka twakeje bihe niho nabahawe amagambo avuga ngo umutambyi mukuru ese yatoranijwe mu bantu bice bitana baheburayo ngo ashyirwe gukora ibyerekeye Imana ko bw'abantu kugira ngo ature amaturo atamene ibitambo by'ibyaha kandi abasha kwihanganira abatagira ubwenge n'abayobye kuko nabagoswe n'intege nke ngo nicyo gituma nawe akwiye kwitambirira ibye byaha nk'uko abitambirira abandi ku murongo wa kane ngo ntawe icyo cyubahiro ahubwo ahamagarwa n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe ni ukuvuga ngo nta kuba pasiteri Imana itakugeza pasiteri maze iminsi nk'ibaza benshi ubaye werera atabihawe n'Imana ni ukuri ntabwo azabihemberwa mvuze ukuri kandi burya ngo kuba muri iki yego kuba prezida ni inshuti yanjye akaba abaye umushumba agahita anyimika ubwo azambemba ahubwo nkwiye kurwana na prezida mpumushahara kuko mu ijoro ntaho nzabona Imana impamagaye ikama itorero ngo ndiyobore nkambona muramu wanjye nkambona afite icyanditswe kera simva sinahita mwimika kugira ngo umurimo worohe uzampemba kuko wese we ntazampemba koye waya yanditse ku izina ryawe nyine ni wowe uzamuhemba ntabwo Imana ari njajwa rero ngo ngiyakoreshe ngiyakorana nawe gutyo oya Imana irakiranuka nge nagira inama abantu babihawe gutyo bahemesha babibahaye none se muzewe ko Imana ngo itinda itagira ngo hagire umuntu w'umuntu warimbuka none ba bantu bimitswe muri ubwo buryo bakaba dukurikiye bakurikiye Yuda ntabwo ari kumwe n'intumwa. Ntabwo se Yesu yakoraga ibitangaza areba. Yego. Burya nta nuko atagize kugira ngo arebe ko umutima we wagaruka ariko biranga. Ariko se ashageze ngo Yuda arushije Petero icyaha. Ashwi. Ariko Petero yarakize kuko yihariye. Yego. Kandi Yesu yari yajeje kubambirwa abanyabyaha. Burya na Yuda yakihanure se ko yari uwo kurimbuka. Nawe aba yarababariwe. Cyane. Ebisambo ntibyari bibiri ku musaraba. Kimwe cyarahari ngo ikindi cyabonera ubugingo. Yego.
siko bimeze cyane nabantu muri kigiye niko tumeze ahubwo twabuze ubwenge ba bantu se bimitswe muri ubwo buryo twavugaga ntabwo bimitsa hari ukuntu bigeze gusengera abadiakoni kandi atari ngombwa data wo mu ijuru yavuze ijambo rikomeye nabo bimise ntimise nje kubireba kandi nabo baragiye ubuse bari se bari gukora uhe muri mahugu ariko b'Imana yimitse barimo barakora abo yimitse bari gukora Imana ariko abitimitse biyimitse cyangwa bakimikwa n'abandi bakomere ku rugamba bagiye ku Rwanda akubona baza kugusura abadiakoni nyine nk'umurimo bahawe abadiakoni baraza bakagusura mugasenga muka bagusengera barihe b'iki gihe barihe uwiteka nyine ngaba n'umwami mwiza bazagukorere ibigukwiriye byose si abantu bazabigukora dore noneho nange sigaye narananutse pafi wabibonye noneho nange wabonye ko nange mfite akabiri k'abantu rwarubiri rwarumeze gutya ako witeka nzajya nguhereza icyubahiro Imana yagize neza twageraga ngo nyigishe kandi yigishe n'abandi ko kurwara abantu basanga ahangaha barumiwe ye ya magambo twari tugeze ngo ntawe icyo cyubahiro ahubwo ahamagarwa n'Imana nk'uko Aaron yahamagawe siko yanditse sobo njyewe gasindize bibiliya ako nyaranye kubaza nemo nkubaza kara kanyi abo bantu bimitswe n'abantu cyangwa bihimitse by'Imana nari kubaza ikibazo cyangwa kintu ikintu abo bantu bihimitse akabaye akantu burya reka mbabwire kwa kuko ibyo bihe kwibyo jambo iyo ufuza akantu mu bintu by'Imana ubukagize gato kandi ubukagayitse kaba kagayitse icyo ari cyo cyose nubwo yabinyuguti imwe y'Imana iratemereye iraremereye rega n'ijambo rya nyir'ijambo Imana imbabarije kuba bari kandi bw'ubwenge imena ubwenge bwinshi umwuka w'Imana ajya abigisha yego buri umwuka w'Imana atakwigishije kuvuga ntacyo wamenye uvuga cyane uravuga ukavuga amahomvu ukavuga hariya ku murongo wa kane rero tugeze kuwa gatanu ukavuga ngo niko na Kristo atihimbarije kwigira umutambyi mukuru cyane ahubwo abihawe niyamubwiye ati uwo mwana wanjye uyu munsi ndakubyaye kandi nk'uko yavuze n'ahanditse uwo mutambyi iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki ukimuhashaka reka nkubaza icyo kibazo bariya abantu bagize ibyago byo kwiyimika ariko ubu ngubu bakaba bashaka uzi ko nanjye mbaza oya rega umwuka w'Imana uri kuri wowe nanjye ndabaza arakubaza nawe ubaza Imana dore nawe rya jambo ryo ku muntu wa kane singiri ntawe icyo cyubahiro ahubwo ahamagarwa n'Imana nk'uko Aaron yahamagawe gatanu rero niho twari tugeze niko na Kristo atihimbarije kwigira umutambyi mukuru ahubwo yabihawe niyamubwiye iti uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye kandi nk'uko avuze n'ahanditi uri umutambyi iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki sibyo karindwi rero noneho tugiye kugera yesu akiri mu mubiri amaze kwinyiga no gutaka cyane yabashije kumukiza urupfu ataka cyane arira yumviswe kubwo kubaha kwe nyamara nubwo ari umwana w'Imana yegihejwe kumvira kubwo imibabaro yihanganiye kandi amaze gutunganywa rwose abera abamwumvira bose umuhesha w'agakiza kadashira Imana ubwayo imwisa umutambyi mukuru wo mu buryo bwa Melikisedeki cumi na rimwe tumufiteho byinshi byo kuvugwa kandi bihuje gusobanurwa kuko mwabaye ibihuri kandi nubwo mwari mukwiriye kuba abigisha ubureba muri Bibiliya dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe iby'ishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe n'Imana kandi mwahindutse bakwiye kuramizwa amata aho kugaburira ibyo kurya bikomeye kuko unywa amata abataraca akenge mu by'ijambo ryo gukiranuka kuko akiri uruhinja ariko ibyo kurya bikomeye ni iby'abakuru bafite ubwenge kandi bamenyere gutandukanya ikibi n'ikiza Imana idutabare cyane ngerega mfite ikibazo kandi nakikubaje no kuva kera nyine ni gute bibira wayifashe mu mutwe gutya ariko Imana ngese ndo nayimenya nayibwirwa n'iki se ubu ntana nizi ubura kuyimenya wowe wize nkanjye ndakimenya ntarize ngo ntayazi ngo nubu ntayazi ngo ntayazi nkanjye ntayo nzi nyine ni gute bikurikiranye gutyo gutyo neza neza ntajambo nababesha nababwira ngo nsimbizi nanjye uko kuntu n'uko kuko Imana nyine ntabwo ari ukwanjye
ubusa mwebwe ko muri bato kandi mwize ngaho bisubiremo ndabisome numara kubisoma bisubiremo n'abashobora nta nundi wabishobora nange sinabishobora ariko ubukenge kuko ubwenge bw'Imana byategetswe kwa bisanda yeswa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi ahubwo Imana yishimiye gukisha abayizera ubufugwe bw'ireswa ntabwo uri mutubwira inzira byanyuzemo kunya natwe witurangira ntabwo narangira simbizi uko byanje nange si twasengaga ariko arabisengeye ntabyo nasengeye nasengaga uko bisanzwe nk'uko kwacu twabafuna abapamfiri bose n'abandi bose n'ose pamfiri ko mwasengaraga ntibize Kamisa kwavuga indimi akaba ari umuhanuzi. Nayo Imana yamuhaye uko ishaka. Ariko wowe guha bine. Unyaka ibi ni byiza pe. Uko yabimpaye ntabwo nabibabwira, ntabwo mpizi. Rose dore ubu ngeze mu myaka yo kwibagirwa. Imyaka 70 y'umuntu ayigezemo abamaze gusaza nyine. Ariko nigeze kuvuga ngo uko nshaje urabona nabimenya. Irambwira ngo nshaje muri wowe. Wowe nubwo usaza ariko Imana yo ntishaje muri wowe. Usaje muri iki? Imana yacyaragasare. Ibaragasare utaragasimbize ariko nuko mbi nuko nkabyumvise. Ariko uzi. Erega nibikubwira unyumvi. Maze imyaka 4 niga Bibiliya umurongo ku wundi. Mwarimu akajya imbere akanyigisha nkabifata nkabisubiramo nkakora ikizamini nkagitsinda. No kuri sinyamo na manota munsi ya 90 gutyo kwijana ariko ararane kwifata mu mutwe mbihira kugwa mbyiga hari umuntu bifata mu mutwe yabishobora nese we kubishoboye wese kubyiguka butabifatamo nyine nawe nyumvira yibaze onisubize uwo uriga kandi ntubifata mu mutwe ngaho ibaze impamvu njyewe siniga nanjye kandi sinabizi n'ubwo Imana maracyavugana ubusa ubundi turi kuvugana Ariko tugira ibyo Imana iri kumubwira. Ubu nti turi kuvugana nayo. Na buri munsi ni tudahari mwamugane. Ubu se si ijambo ryayo? Yego. None se ubu aho tutari kuvugana ni? Nose ni gute ikikuryoheye uyu munsi mu myaka 75? Ukabumva ikikuryoheye. Kandi abantu bari nakize imyaka 10 bagata babivamo. None se tukiri kumwe ntabwo twaye gusoma ijambo ry'Imana. Cyane. Hari ubwo se wigeze wumva hari ahantu nigeze niga? Oya. Yewe na muri za tede bajya bavuga sinagiyemo bari bananomye hamwe na Gahongayire na mama Kabeni ngo tujye kwiga igisenyi ntabwo nagiye yego nuko nyine kubera ko na sebwo hari impamvu zatumye ntajyayo ariko nanjye rero uwiteka ankoresha uko ankoresha ashaka ntabwo mbizi ntabwo nzi uko ariko kimwe nuko umuhanuzi uhanura ntabwo ahanura ibyazi n'ukuri yego kimwe nuko umuhanuzi uhanura nta hanura ibyo yigishijwe ngo haruhaguruka ngo azi ubuhanuzi agiye kujya guhanura oya ntabwo aribwo umubyeyi wanjye rero nubona nubona babyiha bagasubiramo bagasubiramo burya ntabwo bari ubuhanuzi buzima umukecuru kera hari igihe bigeze bakonderwa birakomeye wigeze akunda gukoresha ijambo rivuga ngo ni mukuri bizira mu nzu y'Imana ndabyibuka niba uracyabivuga ndabivuga da bajye bavuga ngo hari igihe twageze akajya bavuga ati ramukecuru nikurikizira mu nzu y'Imana njya mbyibuka uragiyuka hanyuma uyu bije mbivuga uko bijuko ariko sinzi ko nabivuze nuko njya numva babimbwira sabwa ari wowe ubivuga gusa ariko nabivuze nko mukuntu mbwira abantu ko mbamubwiwe nanjye ariko hari ikibazo Pamfiri yahoze avuga ngo muri za 2004-2006 ngo hari ubutumwa bwagiye buza ngo bw'imirambo nimuje mubivuga ariko ntimwabidusobanura neza mumeze nk'aho mubiziranyeho ariko twe byatuyobeye ntabwo twamenye ibyo aribyo ariko mbyitorera ngo ni agake hari kuko umwe twajya gusenga Imana ikatubwira uti mugwe maso mwongere ibyo gusenga musaba imbaraga Satani agiye kugusha abantu benshi mu itorero abandi bagiye babagwa hejuru nabakomeye bagiye kugwa reka basomere kuri iri jambo muzi kundusha yewe mwebwe murarizi kundusha mwebwe ariko rero hano hantu twa nubwo tuharetse ngo niko na Kristo atihimbarije kwigira umutambyi mukuru ahubwo abihawe niyamubwiye iti uri umwana wanjye umunsi ndakubyaye kandi nkuko avuza n'ahandi ati uri umutambyi iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki ni Imana yabimuhaye rero urumva ko atabihawe n'umuntu cyangwa ubuhanga bwe kuri uriya murongo wa 7 ngo
yesa akiri mu mubiri amaze gutu amaze yesa akiri mu mubiri amaze gutunganywa amaze kwinyinga no gusaba cyane yabashije kumukiza urupfu ataka cyane arira yumviswe kubwo kubahakwe nyamara nubwo ari umwana w'Imana yegejejwe kumvira kugwa imibara wihanganiye kandi amaze gutunganywa rwose abera bamwumvira bose umuhesha agakiza kadashira Imana ubwayo imwese umutambyi mukuru wo mu buryo bwa Melikisedeki hanyuma ku murongo wa 11 rero tumufitaho byinshi byo kuvugwa kandi biruhije gusobanurwa kuko mwabaye ibihuri ufite amatwi tubwirwa twumve tumufiteho byinshi byo kuvugwa kandi bije gusobanurwa kuko mwabaye ibihuri kandi ubwo mwari mukwiriye kuba bigisha ubu kuko mumaze igihe kirekire mwiga dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe iby'ishingiro rya mbere ibyavuzwe n'Imana kandi mwahindutse bakwiye kuramizwa amata aho kugabura ibyo kurya bikomeye kuko unywa amata abataraca akenge mu by'ijambo ryo gukiranuka kuko akiri uruhinja ariko ibyo kurya bikomeye ni ibyo abakuru bafite ubwenge kandi bamenye gutandukanya ikibi n'icyiza Imana mu ijuru dutabare abakuru bafite ubwenge se bwo kwishobera amahanga bwo kujya kugambana no kurindagira ngo umuntu arakorera Imana kandi aravangavanga arazana ibyanda sako yigeze kumpuma ngo ningende mbwira abantu runaka yari ntumye ngo genda ubambarize ngo bire yabarundanya biza naho biyegereza barabirundanya babijyana ye ngo bambarize ngo nimubanze murebere kuba babanjirije ngo hari icyo mwabonye bajyanye ubwo uri kumva icyo gihe bararundanya bajyana ye ibi byose mubona dukwabuza bitarimo kubaha Imana biri kujya ahagana mbese Imana yo tuzayubaha gihe ki ko turi kubaha ibi byose kuko tubona kuko twanze gukunda ukuri ngo dukizwe cyo gituma Imana izohereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo abantu bizere ibinyoma kugira ngo bateze ibyo kurusa kishimira gukiranirwa bacirwa bite kuko banze kwemera ukuri ngo bakizwe yego mukecu yirebye ibintu biri gukorwa uyu munsi mu ivuga gutuma uburyo turi kurikoramo urebye kandi mu bantu bamenye Imana se mwagize ngo bapagane aba mu hanze hariya cyangwa mu nzu y'Imana banze gukizwa banze gukunda ukuri ngo bakizwe yego cyo gituma Imana yihera gusukamye nyoko cyane babemye bizera ibintu wenda kugira ngo ntabwo ndi bukure kuri iki kiganiro ntabwo tungiye mu gahinda kenshi nzi twajya kugira wajya gurizwa no kubona ukuntu urubyiruko rwitwara ukuntu abagore reka nkubwize ukuri nta kubeshya reka nkubwize ikintu narose uyu munsi kikambabaza sinzi impamvu na kirosa sinzi impamvu nyibuza mu iki kiganiro igikona mbona bayoboza bari abayobozi rwose mbona ba kandi bafite ijambo ahantu rwose mu itorero ukuntu kamembere sa ahantu pafi nibusa ahantu uwiteka aranyibukije ahantu abako urwandiko rwa mbere Paul andikiye abakorinto ese mushira amarenga ko cyo wamubwiye ni mutuku ariko namuko ngewe ijambo ry'Imana kuri vuga ndasaba umwami ngo anyigishe gusa tuganire nitumara kuriganira rero ikintu cyane ubwo cyabo bayobozi ntikikona mbona bambaye nka mayibobo bafasha ntanu ari ama karuvati n'umwe barafasha amashati yose bayafunga amasengero agenda agaragara hano ubona ari ibintu ariko ibintu byakurikiyeho nabonye ragahoma munwa abo bari bayoboye igirire hino muhungu wanje abo bari bayoboye baguye biteye ubwoba ndi kwibaza mukecu yiriyebye uko imikirizwe iri ku uyu munsi ubuntu abarukore bari gukizwa yasaha yange nasanze yarahagaze yisabura cyayambara yabaye ya imaze iminsi mu nzara nta mbibonye mu kanya yarayibuye buryarashize iyi myaka yose iri mu nzu oya araho nashyize mu ibuye mu kwezi kwa gatandatu kuri 26 z'ukwa gatandatu 2018 narishyizemo tujya Kigali kwa muganga none ngiye kuyireba nsanga ryari none aha mbibonye ibitacyaka isaha kere zajya muri mizi murikize igihuye imaranye yaragiye kudusobanurira tuviyongiye ntitabwo ariyo ibyo masaha turimo nababwiye ko hari ijambo tugiye kuganiraho hano kandi bana nimuzajya do uzi ko twigeze gusoma ubuhanuzi buvuga ngo ryahishuriwe Imana ahishuriye abantu b'Imana kurwanya Bibiliya no kuyicurika siko umutwe w'ijambo uvuga ndabasaba ko mwabanza kwibasira iriya Bibiliya bakunda igihe mubone batangiye babwiriza bayifitemo ujye mubatesha umugambi wayo bayicurike bitwaje ijambo rimwe ryo muri yo kandi mujye mwizimba ku kuri kwayo mureke gukoresha ibinyoma gusa kuko babamenya reka tubisomaha
kurwanya bibiliya no kwiturika yibye kurwanya bibiliya no kwiturika ndabasaba ko mwabanza kwibasiririya bibiliya bakunda igiye muri batangiye babwiriza bayifite mujye mu batesha umugambi wayo bayicurike bitwaje ijambo rimwe ryo muri yo kandi munye mwizimba kukuri kwayo muri cyo gukoresha ibinyoma gusa kuko babamenya uko namwe niza ibya bibiliya ko mubizi neza bityo mujye mu buzomo gushidikanya mu bayumva be kwemera kwivugwamo ari ibyo kuri bibabera urudubi be kubyitaho ijambo rimwe ryo muri yo burya rero mbabwira iyo nubona umwigisha ahagaze hariya rero byararangiye ndavuga ibya cya gihe cya mbere umeze nk'ubwiriza satani aravuga ngo igihe itorero ritazaba rikiyoborwa n'umwuka wera nka mbere nibwo tuzaba tubashoboye siko biri reka nkwereka aho byanditse nabyo ubu ni ryari Sasa, sinshiri kwa sintanga umugabo kujya kurebaho nanjye ahandi araburakeye nibyo ubwo rero byafite na nine ariko nyine ubwo biri kumwe ikintu kibabaje ni uko iki gihe abantu bamaze kwiringira bitagira umumaro bakagira ngo Imana nayo irashaka gukina nabo ntabwo ikina nabo kanze dusoma ijambo ariko iyo mumbabara ngo murikenze kubasomera kuri ziriya mpapuro tuzagaruka ntacyo uzagaruka ariko mwumvise ko ijambo rimwe ryo muri bibiliya ariryo ryica ibintu biraryoshye cyane iyo bamaze kuvuga ngo musome mu gitabo cy'umuhanuzi uyu n'uyu kandi musome ku murongo uyu n'uyu dusome a yaryo cyangwa b yaryo ngo ni mu ufungiye bibiliya tuganira kwacu na Yesu. Daimoni yamaze kwinjira kare. Ajye kutuganiriza ibiki. Nese ko bavuze ijambo cyangwa be ijambo. Nimufungiye bibiliya tuganire. Baracyaganire kuki bataganiririye hano. Nujya gusoma ijambo. Ndabivuga ndi imbere y'Imana n'imbere y'amaso y'aba bantu. Nujya gusoma ijambo. Hera ku mutwe w'ijambo usome umutwe w'ijambo. Burya umutwe w'ijambo ni wisobanura. Uri some mpaka urirangize kugira ngo icyo ijambo rishaka kukubwira ari ku murongo umwe ngo aya cyangwa aya ryo cyangwa be yari ntaho zakugeza n'ukuri ntabwo Imana ivuga igice ivuga icyuzuye n'ukuri c'est pas fi ibyo mujya kuvuga abayobozi reka turabisoma hare tumukunde Murabugire ijambo ngo kurwanya abayobozi b'itorero rya Kristo no kuritura amatorero murabona ko induru y'abayobozi b'itorero rya Kristo watwamagana imaze kuba ndende ingabo za Yesu zimaze gukwira hose none namwe ntuhagurike mwibasere cyane bari abayobozi bamuvuga mushaka icyabaca intege mwabuze umurego wo kwamamaza izina rya Yesu twanga mwoza gufatanya mu bumwe ahubwo mu buzu mu kwikunda kwirema ibice bityo amatorero bayo arazariduka byarangiye muri ziriya mpapuro niho wabyumva neza cyane aho bigeze muri iyi minsi kuko ari bwo butumwa duhagazemo muri iyi minsi ibi ngibi byararangiye kandi dore byarasohoye byose ku murongo nta na kimwe mpa nange ibyo bipapuro n'umuhungu wanjye ese mukecuru ibi bipapuro ntabwo njye nasobanukiwe ibyo ari byo ibi bipapuro n'ibipapuro n'urwandiko satani yandikiye ingabo ze niko ruvuga umutwe w'ijambo ni ndese wa bishurwa n'uwiteka nyiringabo rihishurwa rya niwe ryajeho maze narubonye 94 niwiteka bigushuriye rwose iyi ntori impapuro byanditseho urazifite zose ndarufi n'ibindi ndazifite n'uru ndarufite Imana biguhaye uranjura byandika abandi bose mbona impapuro warazitoye ibi ngibi nibyo na ni ubutumwa bw'umuntu witwa Honest ese kandi ni buzima nubwo byaragenze bite Honest rindi ari Aha ndamukubwira ni Toneste sinayo niba ari sinamiyobye niba ari sinayo ariko noneho ubutumwa yavuze n'ubuzima kuko busobanurwa na Bibiliya kandi yabuvuze kera none bumaze gusohora ubu ngubu maze gusohora ubu ngubu sinabye ndamuzi harimo rero ijambo rivuga ngo
ngo bazabahana ntwe kuri zo ntebe zabo biceho biratanaga ngo bamaze kubakura umutsima n'amata mu kanwa ngo bambarane nabo ubushwambagara ngo kuko batabaye amaso kurinda amatabaza yabo bamaze kuzibahana ntoraho cyane ese umubyeyi izi mpapuro nazibona hazibona utese kandi ntaziguha ngo ujye kuzifotoza kirenze kuri buzima ntabwo naziguha bantwaye bya bipapuro byanjye ibyahishwe byarahishwe barabintwaye nurunguru bararutwaye nuko arunguru narwo rwakize ruri mu iyi bibiliya ntabwo nari mfite natije umuntu araba mira mbabari mbyana nzagenda agiye ubwo ibyahishwe byarahishuwe umuntu araza arambwira ati mbabarira tumaze kubisoma njye mbijyane nimva mu kazi njye misoma nijoro nkunde misobanukirwe ndabimuha none naramwibagiwe byaraheze ntabwo rero kuzikeretse hari nk'umuntu wanjye uriya mukobwa wanjye sipera akajyana mujyana bakajyana bagafotora ariko ndi umurokore ntabwo nazi n'abandi n'abarokore di bagiye bakora bene uko nguko ubu ntabwo byumva wanyizeye koko nkwizera se buri kirisito wambambiwe ariko nanone ariko di kandi ntabwo duseka ngo izo mpapuro nanjye nigeze ngira umugisha wo kuzibonaho nabisomye numva bifite imbaraga ariko rero nubwo wabisomye kugeza ubu ntabwo ubyibuka ntabwo byose tubyibuka nema kuko zahise zigenda ariko uyu muntu si zagiye nga ntatubwira ahantu zagiye he ni ba burangare twaza tuvuga dore pafi imiburo niwe iheruka ku bwoko bw'imana reka mbanze ndangize ririya jambo nari ngiye kubabwira nubu ariko dufite ibyo tuza gusozerezaho umwami arariduha kuko ni mwiza kandi akunda abantu be cyane kandi ntashaka ko twazatembana aka karokowe nuko kabaha kano gapapuro ikintu gusa ntaganyenda na muri ya yindi noneho dore iri jambo kuko biba biri mu mutima se nshobora kubyibagirwa niyo mbyibagiwe nubwo mwajya kugenda biragaruka muvuze iryo jambo nibuka iri jambo ni urwa kabiri se ni urwa mbere se ni urwa kabiri ni mari ndabona ashaka kuyikoresha kuko yiboneye n'abazitwaye bari abarokore icyo bitandatu icyakora ho nari ngiye kuvuga ndahavuga ariko reka mbabwirire ijambo ndebye ku bice bitandatu kandi ubwo dukorana nayo yego turabinyinga kugira ngo udaherwe ubundi bw'imana gupfubusa si byo reka dutaruke tugere ku murongo wa gatatu ntitugire igisitaza dushyira mu nzira y'umuntu wese kugira ngo ku murimo wacu hatabaho umugayo kandi ku kintu cyose twe agaciro nk'abakozi b'imana bagabura ibyayo abantu b'imana bagabuye iby'imana bagabura n'ibindi umuntu aragabura iby'imana namara kugabura iby'imana nugera aho ari gusarya ibintu yabizamije arimo aragabura n'ibindi cyo agahinda imana ifite n'umubabaro uzi kirisito yemeye gutanga akabambwa ku bwacu umubabaro tumubabaza nanjye kandi njya mubabaza mbese si ndi umuntu nanjye ariko kuko ari umunyambabazi natubabarire iri jambo rero kandi ubwo dukorana nayo turabinyiga kugira ngo dore ko ubu bimara gupfubusa iri jambo ryaranteye ubwoba kuko yavuze ati mu gihe cyo kwemererwamo hatubyihorere ibi ariko si byo nari nanagendereye do nagendereye ijambo ryanditse mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye abakorinto ku bice bitandatu ntawe yazaye sinayakubwiye harya yego sinaguhamagaye ngo uyasome yego warayasomye yasomye wasomye ngo iki ko tutagomba kujya kuburana kubera ko n'ibibazo bibaye iwacu nk'abakristo dukwiye kubikemura hagati yacu nk'abakristo tutagiye kwirukira mu banyabyaha banyamahanga
Oya siko bimeze. Icyakora aho naho nciyeho gakibirimo nabyo. Do. Abakristo bahwiturirwa kutaburanira ku isi. Utwa ijambo ni kuvuga. Iyo umuntu wo muri mwe afite icyapfa na mugenzi we mbese ahangara kuburanira kubakiranirwa ntaburanire kubera nimuzi yuko abera bazacira bisa urubanza kandi ubwo ari mwe muzacira bisa urubanza ntimushobora no guca imanza z'ibintu bito hanyuma y'ibindi ntimuzi ndetse yuko tuzacira abamarayika urubanza nkanswe iby'ubu bugingo nuko rero niba mufite imanza zo gucibwa zerekeye iby'ubu bugingo niki gituma mushyira ku batagira icyo bahuriyeho n'itorero ngo abari bo bazica ibyo mbivugiye kubakoza isoni mbese koko nta munyabwenge n'umwe uba muri mwe wabasha gucira bene se urubanza ahubwo mwene data akaburana na mwene data wundi kandi baburanira ku batizera nuko mumaze kubonekwaho icyaha rwose kuko muburana musubiranamo mbese niki gituma mudahitamo ahubwo kugirirwa nabi niki gituma mudahitamo guhuguzwa ariko nimwubganyu mugirirana nabi muhuguzanya kandi abo mugirira mutyo ni bene data ntimuzi yuko abakiranirwa batazaragwa ubwami bw'Imana ntimwishuke abahehese cyangwa abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa ibitingwa cyangwa abagabo bendana cyangwa abajura cyangwa abifuza cyangwa abasinzi cyangwa abatukana cyangwa abanyazi bene abo ntibazaraga ubwami bw'Imana kandi bamwe muri mwe mwari nkabo ariko mwaruhagiwe mwarejejwe mwasindishijwe n'umwuka w'Imana yacu mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen ubwo se kujye wakumva ijambo neza none ushatse tumukirengerero ndifuza kudusengera rwose hanyuma nk'uko Imana yamuze kutuganiriza na nibindi bundi byanjye nabikuyemo gupamfine nta kintu yakuyemo na eme nakazi kabo iyo ariko wabikuyemo ngiye byanjye nabikuyemo urapfukamye iki ngenda pfukama mutengere Imana impubwenge ndabwa ndi bwabisi kuko ubwenge bw'Imana buzatuma amenya Imana twose ubwenge bw'isi Imana yahinduye ubuzima nakoshe imena urapfukama oya murapfukama maze kwatura da kwatura ariko twaje twatuye nyine twaje twatuye dore yarambwiye ngo bajye bapfukama hano Be
Zaburi. Yeah.
zaburi. Yeah.